Gentlemen, may I have your attention, please? It's Ես իմ սիրելով, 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 սիրելով ես աշխարհը մոռացա։ Ով ինձ կասի իմ երազից, ոնց է սիրունը հասավ ինձ, ով ինձ կասի։ Ինձ ասում են Ժակո, քեզ խելոք պահի։ Շատ մի խոսա, շատ սուս է, մի նստի։ Հագի, բացի, բահի, աղջիկա պես քեզ պահի։ Ես աղջիկ եմ ազատ, ես կպարեմ, որ եմ պահի։ Արի տես, արի տես։ Ժամանակն է սիրելու, ամեն վայրկյանով ապրելու։ Staburabureiram, staburabureiram, staburidabudireiram, stebaribireiram. Ok, murakaza neza rero kuri YouTube channel ya Nyera Official, ku bizina mungu wanyu Iradukunda Jiva. Azisi rero iyo ni video aho abana ba Marex Kids bari gukora performance zikomeye cyane mu gihugu cya Armenia, bakaba bari kuza mu bantu ba mbere, nimvuga nanjye navuze ngo abana, ahubwo ni abantu ba mbere bari gukora performance zikomeye cyane ari muri Armenia. Ni mu gihe mu Rwanda twebwe dushishikaye turi kwiga cyane, ni ibintu byiza cyane nyine mu Rwanda amashuri yaratangiye, bamwe turi kwiga, gusa ukibaza bano bana baziga bate cyangwa se bahisemo umwanzuro wo kwiga gute. Iyo video rero nk'uko uri kuyireba, nayikubise screenshot, ni video nshyashya, ntabwo ari ibintu uvuga ngo byamaze igihe ngo babikoze bari mu Rwanda, oya ntabwo baraza mu Rwanda. Muri kubira nyine ko aho ngaho nayirebye ifite like 500 na zingahe, nizo muri kubireba nyine aho ngaho, yari nshyashya iyo video pe, nayibonye mu ba mbere, nanjye mu bantu ba mbere nayibonye. Gusa ikintu cyanangaje, iyi video nayibonye ndavuga ati se Moriyox wabaza Munezero, kuko njye mfite communication ikomeye cyane n'abantu bo muri Moriyox Kids, ndavuga ati reka mbaze Munezero, mubaze ati se Munezero mwaratashye, izi video nizo mwakoreye muri gupostinga nyine mwaratashye, buranajya mubaza nyine nimba muri kwiga mu Rwanda, mwaje kwiga mwaratashye muri kwiga. Munezero iyo ngiyo message yaje kuba nsubiza, yambwiye ati oya ntabwo turataha nyine, ubwo ntabwo muri kuyani, yansubije ngo oya, bishatse kuvuga ko bakiri muri Armenia bakiri guperforminga, namwe muri kubireba gutya. Ukibaza ati nanone baziga bate cyangwa se bazakomereza amashuri yabo muri Armenia, ni ibintu nyine bicanze cyane. Ndaza kongera mbabarize Munezero cyangwa n'abandi bana bo muri Moriyox Kids, turebe uko bizagenda niba bazaguma bige. Gusa aka kanya muri wowe nk'umukunzi wa Moriyox Kids, ese urabona Moriyox Kids wagiriye inama Moriyox Kids batayi bige mu Rwanda cyangwa bagume muri Armenia bige nyine, niba nashaka no kwiga bigeyo, gusa ntibazagaruke mu Rwanda, nibaze no mu Rwanda bazaze baje gusura ababyeyi babo nyine, ibintu nk'ibyo ngibyo. Wowe rero nk'umukunzi wa Moriyox Kids ndashaka iyo comment umbwira ati nibagire bataye bige cyangwa se mugumeyo muri gisi, cyangwa se mubanze muzanige nimubona bibakundiye mwigeyo, mukomerezeyo, muzanahabe, ibintu byanyu byose nyine muzabikorere muri Armenia no mu bindi bihugu bigiye bitandukanye, gusa mu Rwanda ntimuzagaruke. Rero nk'umukunzi wa Moriyox Kids ndashaka inama yawe cyangwa se advice yawe muri comment. Ndabakunda cyane rero, namungwanya dukunda Jiva. Ciao ciao, thanks. Byaba bibabaje uri umujene cyangwa umusista utegereje kurangiza amashuri ngo uzahita ubona akazi, oya uribeshya pe. Uwanyigishije rero nawe yakwigisha, icyo bigusaba nta kindi ni uguhamagara kuri nimero uri kureba ngaho kuri ekara yawe, ubundi tukaguha location.